Bruce Melody yavuze ko ngowe na Majingo bagiye umugambi wo kwihagarika kwa Freddy. Niko Bruce yavuze. Melody. Yego. Ngo umugambi uranapfuwa murahanyara ngo kejo ntiyanga kubafoto. None se mwari mugiye kurushanwa kureba ubugeza kure cyangwa ase urugamba utazatsindira urwana uruhuka rero nanjye aho kugira ngo urugamba utazarwana utazatsindira urwana uruhuka gatero shuma ukigendera nanjye aho kugira ngo mbyigane nabyuka sibyo ukubyigana wabyuka amajaje guhangana n'abamasama n'abandi uwari kwambara gakondo turi kuganira ari ubusa ko turirimba upakanda msta uzina bari kuvuga sumba se karungu kanda msta yatuguze se the choice live Majid the Black amen urasa neza bro urakoze cyane ku munsi ni kwa kanira majiko ya uyu munsi ni umunsi tariki ya mbere ukwakira ushatuka ne akinene ko karaga kwita ubukankururire shawe inenetse kabisa umeze neza hanyuma wowe ntiwinenetse ariko gahunda nuko inenetse nari nzi ko ngari utuntu mvuma umeze buto ariko winenetse we wambaye miriwari akamiriwari n'agakoti buriya iyo umuntu ari buze kujya guhura n'abantu ba bakuru cyane ari ukuntu ugenda wambaye nyine nyirinyi Karame. Ama jambaye nk'abantu bameze bate. Yambaye nk'abacuruzi b'inka. Harama hembu bon. Yabuga abashebetse. So mugane hari bizirikwa kubonana. Ariko mu kimugira kiritike ku bintu. Turi kugara. Mwazanye. Turakari mwazanye. Hanyuma nadakubaza uraye we yambaye nk'iki. Ura ni urucabare ntacyo navuga. Ese kuba kwakiriye mu kiganiro biragukanze urugamba utazatsindira urwana uruhuka rero nanjye aho kugira ngo urugamba utazarwana utazatsindira urwana uruhuka gatero shuma ukigendera nanjye aho kugira ngo mbyigane nabyuka sibyo ukubyigana wabyuka ni dance nyirinkindi kabisa uje nyirinkindi kabisa uraganira na muvandimwe naje nazanye n'umuvandimwe Mbete atira mubereye. Yere ko umuntu ahubwo byo wagira ngo ni namukwiriye. Jewe. Yambaye pocket ku nkweto. Yeri nyenda ahubwo ari hafi yo kumubwira ngo agende gake atagaca. Ngo agende gake utanshira gakwe. Yewe akamutisha. Oya ntabwo uri mu nkweto. Ibintu biri kugenda bihinduka. Bigomba gutya. Cereka mwari kubivugana tukabyumva ari nka bote nari nambaye. Ari kumeze neza kabisa. Nari kumeze. Nyiri nkindi na nyirazo ni ibintu bisanzwe cyane ariko ndi nyirazo zose nizanye ntusanzwe mu maso yanjye nduruca abantu ni we nyiri nkindi cyadutegereza abandi ashobora kuba ari gepe inkindi zikabiki nawe ntubyizeye ndabishidikanyo arishidikanyo imbutambye ntiye ariko subgambe ntabwo ndi gisambo kanyago Iye kuvuga ngo wagisasu. Ubona bambaye rokete sinaba gasasu koroheje. Fakutakire kurira hano gusa. Inkindi ni iki nkuko babo yarakubajije? Inkindi amakuru mfite nanjye ntazi neza. Udahagazeho. Mfite ntundi akarinda. Turaganira. Nagaze ibikingi by'umuntu ufite amakuru atizewe. Turi kuganira. Kandi ubaze ko ayo makuru utizeye yakwerekeye. Hari cyo bintwaye. Ngo hagize undi muntu yavuga. Aho mbyikize. Dufite indirimbo ivuga ngo utaganire na se namenye icyo se kuri asize avuze. Nge na Maji n'abandi nka Green P na Mr Kagame. Tuyegereza akamikoro. Urakoze. Amakuru mfite nuko inkindi wo no mwambaro w'intore hambere. Ariko intore ziterabahoho umutwe w'intore wajyanaga n'umutwe w'ingabo. Yabaga rero wesheje imihigo ku rugamba bakwambikaga inkindi. Ntabwo yahagogwa ikigwari wari umwambaro w'intwari kandi nawe waba intwari mwana wanjye bazi intwari z'ikigihe ko zisigaye zambara posh bombe sibyo iyo yahera munsi zisigaye zambara posh bombe Peter uzi ari Rwabugira ngo yajyana n'umwami n'undi n'indi ngabo ku rugamba ngo yarashe umwambaro ugiye kumufata aritambika noneho arangije uwitambitse avuga ngo ujye urasana impuhwe za kibyeyi ntukarasane umujinya wa gisore mwana wa mama uwitambitse
Wewe nabwiraga bumva. Sasa ni mweza akibye wishyira mu jinyo wa gisura. I Porsche Bominite. Ngakoze. Kumva muvuga amateka y'u Rwanda. Wambaye Porsche Bom. Ingabintore. Ubwami nibiki. Ni nko kumva pasteur arimo gusobanura. Ubundi igusobanura uko bagura inda. Uburyohe bwazo. Uburyohe bwazo. Guca icyangu. Ubundi gahunda nari nyizi sinari nzi umunsi izageraho ngo ibe ariko nari nyiteguye. Wari uyiteze. Uruca abana. Ni byiza guterwa witeguye. Eh. Yindi ndirimbo na Magic the Black nkuko wabivugaga. Cyane. Na Green P. Niyo ni ya kabiri ntiraza. Ubu dufite nya Magic the Black biti iminsi. Niyo twashyize hanze. Nana namushimira kuko yifuje ko nakorana nawe ariko abyifuza ari jyewe wabyifuje mbere. Amaje ntabwo ari umuntu usanzwe simutaka kuko turi kumwe ariko tujye dushimira abantu bakiriho. Yaramfashije cyane arifuza ko izina ryanjye ryazamuka. Nana bigushimira. Urakoze cyane. Nanjye ndagushimira. Rega buratuwe twafashanyije muri rusange. Tunashimira n'abo banyamakuru. Niko biba bimeze. Niko bimeze. Si byose mujye mushirimo ngo burya ngo ukugire ntugire ngo uri ikibura ntuza. Ano mu Kinyarwanda cyiza ubona ubwari umurengera ubuze gushima burashira. Tubashimire rero gushima ni ngombwa mu buzima. Ubwo harya buriya turabashimira. Umuntu ushima we ntacyo yitwaza nkuko amatama amasada asabira nk'igisigati. Cyo kinyarwanda gisoma uko ndeye. Dore mwinjiye hano turimo tuvuga ibyo kwihagarika kwa Vena niba ari kwa Rubangura niba ari kwa Fred. Oya twaje turimo ku bintu. Oya njye ninjiye muri kuvuga ku bintu bya Educe. Ibyo kwihagarika ngo bamufotore. Oya. Educe ni indirimbo y'uyu muniga mana. Educe ni indirimbo y'uyu muniga? Iyo ngiyo twayihereyeho kare. None se biko byarangiye, ibindi nabyo biko byarangiye twakomeje. Icyo ngiye nashakaga. Ngiye reka na turayisubizamo. Icyo nashaka kubabaza. Uretse, wowe ko wanze ko basubizamo indirimbo yawe na Educe. Ntacyo rwose bayishyiremo. Ngaho nawe rero ibyo tubyihoye. Yemeye ko bayishyiramo. DJ si bakubujije. Twamwemereye. Ko nta witarukirije muri iyo ndirimbo. Ashaka kwinyagisha nigaramiye aha ni kwa data uje. Ejo uhake mwana wanjye. Sawa ngaho anzi ko wamfura twagiye. Nashaka kubabaza niba amateka ataraba yisubiyemo ngo abe hari ikintu runaka mwakoze namwe nyiri nkindi na Maji kugira ngo mwamamare. Ubwo nibikise n'uruca abana. Aya mateka yisubiramo. Navugaga yo kwifotoza. Amaji the Braka. Ese ama byabayeho cyangwa no Peter babe abandi. Wena Bruce Melody watanze ubwo. Nyamaye nka data twese. Hanga twatara. Oya, byiringa. Bruce Melody yavuze ko ngo we na Maji ngo bagiye umugambi wo kwihagarika kwa Freddy. Niko Bruce yavuze. Melody. Yego. Ngo umugambi uranapfa murahanyara ngo Kejo ntiyanga kubafuta. None se mwari mugiye kurushanwa kureba ubugeza kure cyangwa ase uwabivuze kuki atari we mukomeza kubibaza. Oya, tuba tuyaho twumve niba tatubeshya kuko hari undi muntu uri involved. Yamutanwe nk'ikimenyetso. Yeah. Ati ngewe nawe twagiye umugambi turi abantu babagabo babiri turahuzuza. Ngiye kurasa kure. None se ubwo reka nkubaze. Rero niyo mpamvu nzajya mbabwira ikiboneza mvugo. Sibyo. Ni gute abantu babagabo babiri bashobora gukubwa icyarimwe. Icyo tugiye kucyo ngaho namwe mukomeje komeza ubwenge nyara wanyara. Oya ubwo se ndangenda nyara. Cyane ukunyara agategereza nanjye nkongera nkakubwa. Ahubwo reka tubabaze nari kumugeza gufata ibintu mani mu bitekerezo. Mwabikoze cyabigenje mu ko bidatsa. Ubwo ni dukuku mpamagare tujyane. Mwarahamagaranye nyine muva mu Vikanombe mujya mu mujyi. Mu mujyi. Tugende twakubwe twaje. Mwatanye. Ibyo bintu ni bihura mukashakira indi shuti. Amaje yo mushoko yo kunyara imbere ngo imbere ifite inkareka maji. Oya ariko ibyo bintu mu bitekereza. Amaje uri mureka. Tubitekereze. Wowe na babu mwakubwe mwakoze pranka yo gukubwa. Mwagiye inama.
hari umuntu ginama n'imikubiro imikubiro uravuga muti dutegereza ahubwo ngwino nukubwumbire ahubwo kubirwa cyane kugira inama yo gukubwa mwayivumbuye bahagana mu kinyejana cya kangahe wowe na Mac wowe na Bruce mwayivumbuye mu kinyejana cya kangahe ibyo bintu abantu bazi ubwenge banatekereza ndikumva kuba ari kumva ibyo ndikuvuga nese yarabeshye ariko hari ikintu bita ngatubwiye ariko ubusanzwe Mac abasore nabantu iyo bari kumwe ku rugendo umwe akavuga ati ngiye kwihagarika munyururutse nshaka kubikora nabandi bavamo kabisa nabandi babishakiye ubwo ugende ni wenyene ga yibyongera ku buryo tuve kanombe tukirukanka tukabishakira rimwe tugeze mu mujye ariko sha namwe rero wa mugenye hari ijambo rimwe muri mwe wasanga ari narari nyunye kandi bose ari sha ari mwe tawizimiza ni no kuvuga ngo kare nigeze kubyumva ari amagambo mecho wagiye uvuga manini wavuze ngo niki kitabaye muri showbiz ubu ngubu mwere kuvuga ngo kiri kubari ibintu tekereza inarari nyunye vuyikana iri kumwe n'unde munarari nyaye bakirukanka bakagera mu mujyi bagabanye bagabanye bro oya ibyo bintu nago mbyemeye ntago ari byo nyunya music association cyangwa warabyibagiwe amaji iki cyangwa warabyibagiwe ni ngavuga ukoko wa munyamakuru se twahamagaye munyamakuru mugenze ngo ko twakubonye ku mafoto amwambariye bose ibyo mukora yasi ngo nimba naramwambariye nimba ntaramwambariye ngo yewe ngo byo bintu nubwo byumvi ariko ibyo byose ni showbiz no gushimisha abantu ibyo bintu nta byabaye ariko byatekerejwe amba ikibazo imbogamizi twahuye nayo mwaziburira n'ukuntu twazibonera amajyambarima tuba tugomba kubwira abantu umwezi mbonaga undi ari kuzibura undi akazibona ari kuzibura yari gahunda ubundi baravuga ngo nta mugabo ujya gutora wenyine baraherekezanya biriya tubyita gutora ntegereza ntegereza nge ndashimire duse niwe watumye nibuka abo bantu yataza gutambika amakantu ka wasanga ari hapa oya ariko ibintu kera bya paparazzi ari ikintu byazamuraga nk'uko ubu ngubu bya space biri gukora ibintu bimwe cyangwa ibindi ibya Instagram ibya WhatsApp ibya YouTube so rero twashakaga strategy ariko ntago twabikoze ngo twarabitekereje buriya nk'ibya space ubona byongera iki bifasha iki cyangwa byinshi ntago njya mbijyaho biriya njye mbifata nk'ibintu by'ubupfu biranga ntabyo nshaka no kumenya ntibizarangira kwisubira akariramo se nkaho byakomeza nikomeza gariyo ni kamera yanjye noneho wowe se kuraka urambaza icyubundi nkawe wowe ko wamenye umuntu ijisho kuki wari mumenye nuko wamukanze ijisho nuko yaramere muntu ziratanga yari muri position nziza yo kuri mumenye nange ndi muri position yo kukubwiza ukuri yemera aso asaba nuko bimeze gusa nyine umva ntake ni wazi uvumbira mivumbi ko mumva urumva babu tutarajya kure isuka ihamba kamera igiye ihorana ku rutugu kabisa kamera nibyuka ndayihamba kubitwaye iki none se ari kumbaza icyubwungu turi kuganira ari kukubwira ngo ari kukubaza ngo ngo mwashaka gukuntu mukubwa nasohoye indirimbo yitwa ibikubwe yewe abakwambitse ibikubwe ubu nibwo nsobanukiwe ijambo bwana mukubwa Oya, jewe, mba numva mani wambaza ikibazo. Igitekerezo cyari cyane cyo gukubwa. Cyari cyacu. Ubu se igitekerezo cya the choice ni cyane. Ni cyacu. None sugurimo. Ariko urubanza rwari ntabwo rukumburwa. Ruba rwarangiye. Wowe waje mbere, uyaza nyuma. Wowe wenda mwarabihuje. Utwaze twaje twari tugezwe. Okay. So, none ibibazo bya Philippe. Ndagusubiza. Imana ifashije kurakara biri muri bimwe mu bintu ngira. Nanjye narakara nawe warakara. Nta muntu urakara nk'uyu muniga. Oh yes. Gusa reka nkubwire bro. Yarakaye akora iki? Yarakaye akora iki? Akenshi njye igisenyi mpora nkubwire. Njye nk'iyo ndakaye. Ahitaguruka. Ama uzi ikintu gihari? Ngize amahirwe. Nanjye ariko nuko bimeze. Akora ikintu kibi cyane. Gahomba zavuba nanjye. Umva ataraku. Reka tubaze tuvuge ku ndirimbo yanyu. Mbere yo kujya kuri utwo tubazo tundi. Yego. Iminsi igira gute nyiri nke? Iminsi se ntabwo uzi kwihora itubwira. Iti
nubwo tutumva nyene ariko iminsi isobanura ihora icurangira abahetse muri ngo ntibiruhira ubusa wa muririmbiye wa frawe oya ne wowe babajije ariko erega mwazanye oya reka mane na wasubize icyo kibazo cy'amaji mu mukira mu biro uko nashatse kuga ntubyumve wakwifuza kuganira na Peter ariko ntiwakwifuza kwa kubaza mwaganira umubaza kusase oya muganira biraho nyine ariko akubajije nuruca abantu ariko mu ndirimbo iminsi ihora itubwira nubwo idafite iminwa buri wese yamukanda ejo yankanda niko amana aririmba ntabwo arije ariko giye mukurimo ndabwo wose uri kura wa ntabwo ndagera hanye mwana wanje nawe yamukanda sinzashukwa n'iminsi mwana wa mama kuko bukivaho umwe iminsi yanshuka ariko ejo ese kubese ivaho umwe cyangwa hiyongera humwe nabazaga iminsi iyo bukeye havaho umwe cyangwa hiyongera humwe havaho umwe niyo iminsi umuntu azabaho kuyizamara wowe ku mitekereza wakumva hiyongera hundi ariko giye kubwange havaho umwe okay kandi urubanza ruhari ntirukumburwa hari ikindi urubanza rwarangiye sinzashukwa n'iminsi mwana wa mama kuko bukivaho umwe amajaje guhanganira na mamasama n'abandi uwo ari kwambara gakondo turi kuganira urashaka iki mwana wanjye ubu mukonkera we yahinduye imbunda yerekeje mu bindi byerekezo amaji muzi yabonye murarakaye yabonye ngo Jay Polo y'umuraperi warukomeye uhari abona nyine by'imyaku arigenda avuga ati noneho rekanze nkubite kwa masamba ubu yaje muri gakondo ubu gushaya araza shayaye eh araza gushaya amaji ego tsinda ibitego mwana wanjye arabarenze nta muntu bahuye nk'ibyo butera bwa ntoro na banyine imigabo bamara rukuntu nkuko twaganiraga guma aho ngaho mpita nceche kandi uceche tuba wemeye ugambira Maji de Black aryumyeho ugambira aryumyeho kabisa amaji indirimbo muyikora ni ikihe kintu hanini cyari kibari ku mutima njyewe narebye ibintu tubaze tumaze iminsi tubona ku social media mbona ibintu by'abantu uko bigenda bibagendekera up and down niba kibitera nsanga ibyo bintu ni iminsi ndavuga ariko why not ntashobora kuvuga ngo abantu benshi bakajya bantuka byadanje mani ntabwo ujya ukora indirimbo Ama G The Black twakuze tugufana mwaje kubireka so ndavuga rero nakwicara naje guhurira n'uyu mugabo rero witwa Nyirinkindi muri campaign niyo kwamamaza nyakubahwa perezida wa repubulika his excellence uko tukagenda tuganira ariko akajya mbwira ku bintu bya gakondo nyine ndamubwira ni njyewe na flowinga muri gakondo arambwira ati biriya rero ntabwo gufloinga aribyo nawe uri gukunda Philippe Taruzi kuri gakondo cyane ukomeyeho inagaragara noneho nge ntibigoye kubibona biragaragara iyo nsinzi rero ndabiba ndavuga ati rero ndavuga ni inyundo yacu ni intorezo ndavuga rero twabikora mu bihangano byanjye tukabivanga haba ibyawe n'ibyanjye tugahuza nk'abantu nyine nabwira ibya gakondo abuye wawe rero icyahise gikurikiraho no gushaka subject turaririmba iki iminsi yatwaye rwanyonga na rwabuge ibintu wambwiye byegereza akamikoro iminsi yatwaye rwabuge igatwara rwanyonga igatwara rwogere igatwara ngasi de suite mvuge n'igifaransa ariko uvuze nabi ubu ngubu ngira ngo byaba bikomeye kurusha nabo yarabatwaye bose wagize ngo yarabasize Imitsi wundi nkuwe ntabagira inkindi ngira ngo ari muri gakondo cyane si by'amaji amaji asigaye yindi rwogera ku iminsi yatwaye rwogera ari no kubwiye ku iminsi yatwaye Jay Polly icyo wumva bigifite imbaraga ni iki nuko iyo minsi yombi ivi ndimwe ariko nyine wumva ko iminsi yakoze ikintu gikomeye koko
Erega atarana komeza yatwaye Jay Polly. Iminsi yatwaye umuntu ukomeye mbireka mbivuge. Yatwaye Jay Polly. Iyo umva yaratwaye. Nahera ku minsi yatwaye Yesu Kristo. Aho ngaho niho hamba. Sha uziko uziko yazutse yice iburyo. Ariko none atarana komeza hano. Iminsi ntago man irashuka. Ubu ngo wabona uri kuvuga nk'uyu munsi uyu. Nkava hano birangiye. Peter wemera ko yari Yesu na Muhammad. Wemera ko yari Yesu na Muhammad. Uyu nguyu ni umu Islam. Ndi kukubwira bangaba. Umushia. Yesu na Muhammad baricaranye. Umushia. Umuhakanye babandi biyomoye. Oya oya. Umushi. Amajore mu biyometse. Aganire gute? Nagari mu biyomoye. Aganire gute? Aganire nabi. Amajore mu Islam umuki? Wari umukize. We ni umukristo. Yes. Umukize. Umwiyometse umwiyomoze. Umukatolike. Umukatolike. Ubwo numwiyometse. Namukubita jido katolika kagira ngo umutsi wo kubesha. Peter mujye mumbabarirane mukanjyana mu bintu by'amadini byo miryango tujye tuvuga ku cyo turakimenye. Ahubwo vuga ngo B1 gene. Nga ubyo bihuriye n'umuziki. Umuziki kandi. Vuga B1 gene. Itabaye yo niwe ukora. Kandi bakuvuze katolika. We katolika itabaye niwe ukora. Katolika bararirimba, rese gene iraririmba. Ariko B1 gene iranyishura nkaza nifunze. Eh oya nimba yakwishyuye byo birumvikana. Mwebwe se nago hano babishyuye. Ugareka mushireho ku isi hose kuko bamwishyuye. Eh? Ku isi hose. Vuga ngo Inyange TV show bas. Twubwo twinjye mu itangaza makuru. Mukore subscribe ku Inyange TV show. Turama none se wari wabona abakozi ba Sere n'abahemberwa muri Marriott muri Marriott birabaye ariko naje guciteka nateje ugiye namukora subscribe ara umuntu wavuze imirimibiri imirimibiri yananimpyisi yananimpyisi ni yananiye umuntu rero Inyange TV Isho muri sibo isibo isibo TV ariko the choice muri the choice like no feel Peter mvugira ngo B1G nago ngiye navuja mu magini n'ese bamwishyura wo yaraga ari cyose cyo kunyishyura ayo magini ndayajya moze njya magini uragiye mu magini wajya mu ya A wowe yivuga icyo rushaka nacyo basi ariko ndi kuyivugira muri the choice ariko twaje mu Peter ntabwo arusanzwe umuze Muraho neza. Muraho neza abantu b'abanyarwanda. Eh ariko naga ari blog. Eh. Mujye kuri na channel yanjye ya Mujye Black Official. Niho hari indirimbo. Ni nayo nyine iriho o kapita. Oh yes. Indirimbo. Ni cyasha se icano. Baje kutwiba. Oya nabo bajye babyemera. Ije nari mbonye. Baje kutwiba. Uko yita ko bagutwika. Eh. Baratwibye pe. Uyu nguye yanyize mu ishyamba. Nidushaka twibera ico tuwe numva duhuje. Twese nyiri nyi wowe nta YouTube wagiraga. Eh nge ngira cyano bitanyira nkindi gisa. Yo nari ikari mikino. Reka babwire story ya cano yanjye. Cano yanjye barayibye. Bance amafaranga. Aba ibyo bisambo nabakati imana izabashyira mukwiri no no bana yitwibye hamwe n'indi yo ngiyo narindi kubogere twinyange tv urumva none yanje bayibye indirimbo ntazo ndavuga rero kubera ko Filipito bamwibye cano nabandi bahungu benshi nanjye ntiye mu kirenge turi mu gahinda nimbivuga baragira ngo nakantu kameze nka nagatwiko twaduye ndavuga ariko nta kuntu nakora idicano ariko ndabishimye abantu bakomeze tekereza ko ngeze ku 10,000 ndabibonye 10,000 nibice nibice bine bakurikiye the choice mumfashe mumfate mu mugongo murekane n'uyu mukanda nzuge uri ku Filipita n'ukuri ku Imana oya oya se none se niwe wayi none ninge mukanda nzuge none ninde yabwiraga oya n'uko wese ngira kanzu ruge ari Umubita bagere gusaba ibicere bumvisharirye. Pita yagegenaga kugeraho. Aba type manzi nazo ukuntu bameze kandi kindi kintu nababwira abantu. Mukanazugi yavugaga banze kwizera abana babantu. Ariko mukanazugi. Usize mu gihirahiro. Nitumenye umukanazugi ari. Ariko uravuga ku mukingura nzi. Nzuki. Ntago winjiye abantu basabwa. Ariko zijyana ni nyinji. Nzuki. Oya nabwo zijyana ni nyinji. Nabwo zijyana ni nyinji. Nyinji ni nyinji. Ni ariko indirimbo naje ubu ngubu bahise bankura mu nkoko zanje nza guhita nkora iki
gukora ibikorwa bya music kugira ngo ncagasuzuguro mbereke ko ntajye ngwa ngo ndambarare hasi nibyo mwana wanjye nejo bundi ndabazanira indi nejo bundi nzanindi paka kandi ngo kozira cyatera murakoze siwe mpamvu sigaho bikwibishatse nabazaga kuganira ariko zimubikiramo ariko ama byo basubscribing wari ubivuzeho niba batanabyumvishwa bikore urabona ibihumbi 10 niriho eh niyo yonyine iriho imaze kugira ibihumbi 10,400 urumva rero bashobora abadukurikiye kugira basaga subscribingaho ama G the Black official kabisa se wowe byakugenda ariko nago watangiye from zero wafashe nago nje njye mbesha narayiguze ah okay eh naguze cano kuko nange njye baragurisha pirato niwe baririmbye ngo umusana ushaje agura abafana ariko umusana ushaje ari gusaba abafollow kandi bajya kuba yaguze nabaye babaguze ngo umukinnyi ngushaje adoda baro ariko Peter mu kinyarwanda kiza ugura avuze ngo inkende ishaje inyagirirwa mu gitasobetse inyagirirwa mu giti yajyaga yurira turi kuganira ariko mana nta gifura kiri bishobora kurangira tutarebye indirimbo hano hari ibiboro byo kuvuga ngo abantu bari kuza babeshya ngo natangiye ngo mpita mbona abantu ngo bihumbi 10 abasigaye guhakana ko cyo sitatangiye kabibonye ijana mu mezi abiri hanyuma wowe yawigeze he harya njyewe nanze gutangira kubera iki wa muntu ushaje yankende yanyagiriwe mu giti yahoze yugamo imyaka mfite uko ngana uko nzayamora ntangire watangiye uburetse wanatangira da watangiye uri mu MC uza ku munyamakuru umanage umuhanzi yamanaginze nde yamanage bose duse ntago banze gukina indirimbo ntago manager yarabyanze kubisumiza umanutse gutyo ukamanuka gutyo urabizi we turazira ngo nabaye manage ukunga nuko ntago nyina nico mvuze ninzaya mbora ntangira ibintu natangiye nibyinshi amaji wanze gutangira nuko ufite abandi ukore erega kwanga gutangira si ikibazo nuko kwanga kurangiza na wundi kwanga gutangira ah gitangaza kurangiza muri make wose ku intamba rutangije bono zirangiza ndazirangiza nyine kiri nuko kwanga kurangiza naho gutangira ah kibazo kandi ko zirangiza kimuno mama kimuno mama burukiwe eh barat ariko nange njewe buri andi umuntu wiga ngiye kugenderaho nange ugiye kukagura kandi kagure kuko yarakaguze oya sindasaza ho kugura abafana yarabaguze oje narabaguze no ndi no gusaba abandi no ngo wagize ute mwana wa ngo bari kumwe ngari gusaba abandi ngo bajyamwe n'abagurano irondo ryivanga n'ibisabo n'ibisabo n'abakuru ubuse mwe ko mwivanze n'ubu DJ n'ubunyamakuru n'ubuhanzi n'ubu manager nta shamba ariko za maji bari abantu baguze usanze barakundaga katuni amaji yaguze abashinwa ubuse ko turirimba upakanda msta uzi n'abari kuvuga Sumba se kari ugukanda musaza. Yatuguze se. Ni gucike muzana ibintu byawe. Mana ukuri kwishye ntabwo ari kwiza mana. Ese iriya channel iba yaracagaho filime za Noel. Yarizo irebe. Buratse. Papa papira ni igice. Ese nako ubyumva. Ni igice sobanu. Se gutangiye kurakara. Njemba no babyumvikana. Njemba no babyumvikana. Ni ibice. Pompira. Papa papa. Pump it up. Pump it up. Pump it up. Pompita. Eh. Bivuze. Nusuko nako nabyumva. Rero nanjye ama followers banje. Ikintu bivuze. N'abantu nibicuruzwa nabyuze. Nanjye nibicuruzwa. Rero ndetse ngo Maji the Black wabwiye ko umwe umwana we mwishyurira bibiri. Rero Maji, nyuma yo kugura ama followers iki kintu wakurikijeho kugura. Nicyo rero kugura nyuma y'aba followers. Ni ibiganiro bwa gutya. Nabyo warabiguze. Turi gucuruza bro. Oya, nako mbaje ibyo wacuruje. Oya naje kwamamaza ibintu byanje naguze. Ngiye kora ndirimbo ntaserera kenewe hano hantu kabisa. Naserera. None se nkubeshe. Aha ngaha ndi ndikubwira mudukurikiye ko naguze. Twivange n'abagurano mwivange n'abagurano mwivange n'abagurano. Abafundiye abahembe. Nkivange. Bo rero nta musane tuzongera kurenganya nawe ni mwamufashije. Niyigurira views. Siko se ntawaza gushimira. Ntawaza gushimira. Ntawaza gushimira. Ese ubigihembo cyo kugura views mu Rwanda wagihanda amaji. Mhm. Yewe.
aragitanze ndi kumubona ndasari mwana wanje kwiteranye wa mujinyu ugiye he amujinyenda bajya bajya bacumuga ari mu Kinyarwanda ginkoko yibereka ginkoko yibesha amabuno ufite indirimbo ufite miliyoni ebyiri ufite comment icu woni ndi iyo ndirimbo yitwa ngo yande yitwa nde ngo mubibona inkoko yibesha amabuno mu gihuta mu yagutaraho mu yagura aho none turakubonye ngo akarimi kabigasemera gasaya hafi Ave wese wanzu wundi sari ndo akubiye ko bazigi ni wowe ubushize ara bitubwiye nkuko waguze abaforo je narabaguze none se urumva batazigi YouTube channel ye iri fita abaforowa batari bakuze eh naba sab eh ariko ndasaba ko hiyo njye haja bakuze none ho eh haze nabandi nose gusaba man uzika ari gutyo mwicwa n'inzara umuntu ngo ngenda haze kati uri wapfushonje urashonje murengoze yageze muri restaurant urabona kwiyakira ufite yo kurya naho nasabye ibiryo ngo wamaye ku musigi ibaza aba subscribers bari bariho waramutse bice bategereje collabo yawe na Noeline wewe ndo wasanga mu byanyura gaho Noeline muzi ariko ahindura izina eh yahindura izina wowe ya dolese si wabari basubscribe Noeline ni umukobwa dukorana hano akora duplanka two kugenda suza abantu si wona yiguza ubwo nawe birashoboka none suza Noeline warakoze warakoze abantu mukuri cyane Noeline kaga cyane nakanje narayiguze ikibazo akunda kwishutinga ajugunya imyenda Nibyo yakundaga ubwo ni atarayigurisha ariko byasubiye ubwo nibyo nyuma yo kwigurisha ntabwo byasubiyeho ubu hariho nise ubu hariho iminsi kabisa ni sawa cyane ninde wakoze audio yino ndirimbo iminsi move video yayo ninde video yayo yakozwe na ngira ngo nana ariko yubajisha abantu bare bari babiri ari kuganira ariko subize nawe washaka oya ariko ninde wakoze video yabukuru none muhayinde yabukuru gisubize data ariko iyo nda yawe uyu yavuze bya guma ninda yawe ngo yiguma ni ubwo mwe mwaciye amarege ndirimbo yakozwe n'umuntu witwa Njuga n'umudirector apana Njuga tuzi ndogo mu Njuga nimbo mu ndirimbo Ah. Njuga ariko niba araho ageze ni fresh bira bintu bimeritaga. Oya ariko nizakera nyinshi niyo bageze. Ngo nuko ngo yarari mu manegeka kuko ageza harenze. Ageza ahantu heza ni sawa cyane. Ubwo ni video n'injuga wayikoze, audio ni move wayikoze. Kandi n'abakaraga. Harimo na Gadi. Na Gadi. Byose. Ni sawa cyane. Ngira ngo ubwo muri kuri YouTube channel ya Madrid Black ni YouTube channel nshyashya. Kuki mbabwiye ngo naguze ikibazo cyabo cyane. Ndeka twumve. Kuki mbabwiye ngo naguze cano mugaseka ntabwo twasese twabyishimiye twishimye nibyiza twishimiye igura ryawe erega n'abakinyi baragurwa mbere bayinyibye ntimurire twararize okay mwihanaga twana gusengeye ni sawa cyane reka dushimire Madrid Black nayo nyeneye reka dushimire Madrid Black dushimire ndetse na nyiri nkindi Filipita wakoze ndetse twarumiwe twifata ku gunwa Amerikato y'amacano nitangira kuzambwira nayo ni rare. Reka turabe indirimbo nshyashya ya Amadrid Black ari kumwe na Nyirinkindi yitwa iminsi musubscribing kuri channel ya Amadrid Black nshyashya. Subira ku munsi wa kwa kane blessings. The Choice Live.